Molo molo. Yewe ni imvune gusa. Mukomeze mucungire umugore urabo wa mbere, niwe turangiye. Ariko ubwo ari hera. Mwafata aya mavidewo we. Halo? Yapfuye mwana. Ntaribi. Ndagufasha si Darius? Igihe mwarika. Gute? Ni ikawa. Ni ikawa, ikawa se, ikawa ubwoko mfite ni bugufi. Ni bugufi cyane rwose, ni ubwoko bwaje ubu ngubu. Haruguru y'inzira. Bahacukuye se? Oya, nzatere hepfo. Alice niwe wa mbere mu bagore bari buhembwe. Eh, Nanjye ndi uwa mbere. Wa mbere bwa. Agaki? Hey. Ukahagura se? Ubwo wamenya uhagura ngo iki nwa? Ah, wa muhungu we wakwitonda. Itonde. Tuzabivugana, hari urugendo twagiyemo. Batangiye kuranda dore ndanjye ndaguma. Ngwino gake gake sha. Abantu bafotora mu nzu imbere. Ahubwo tuva Nta inyuma. muntu wemerewe guhagarara imbere y'uwo. Ahubwo tuva inyuma. Reba Gerante, reba Gerante nguriya ruguru. Yagerageje ubwo ageze hariya. Ha? Ubu nta mugore uraza. Umugore baje benshi. Tugaruka tumanukira rimwe. Ishyaka nawe harakunaniye. Ni kose wakoze. Egera hino. Waretse imibiri ikegerana. Aho se fiyake wajya ugabanya amaso n'ubundi ko mbizi irari ryawe. Ndabizi utaza kumutsinda mu modoka nawe akiri. Nawe nk'ubu. Naho biraho gakeya. Naho gake. Ese mugoye nawe, mbaye nawe, mbaye nawe. Ngaho rekera. Waza gutsinda mu modoka. Ubwo ni icupa urarindurira nawe irindi. Buriya mujye mumenya ibintu byiza byanyu, kandi ikindi mujye mumenya ko nta mukene uryirota. Ntawe uryiroti? Ntabwo nanjye biteze. Sha ntako utagize. Na Saidi? Yewe yewe. Komera. Bravo. Komera cyane. Turi gukora akazi k'ubunyamakuru. Komera. Nimubona amaze iminsi 2 atabyaye, leta sivire ndamenye yuko harimo impamvu. Oya, ndi gufata video jewe, ntago mbikuramo. Ndi gufata video, ntago mbikuramo. Ntabwo amara iminsi 3. Ayiwe. Oya, turajyana akanya hano. Ni ukwishyura da. Ni ukwishyura. Ni ukwishyura muga. Oui. Yes. Umuntu nashakaga namubonye. Kora aha rwose. Kora. Yagagaye. Sha uyu munsi nakameye rwose. Ndagashyira ku rubuga rwa rusange. Jyaho nawe hariya. Ntabwo nakubonye ugaramye mana we. Sinakubonye ugaramye rwose mana. Rwose mba nagashyizeho. Nagize amahirwe sinanabibona. Oye yaruhukaga. Amfasha aka ni rusange, aka ni rusange rwose. Aka ni rusange baze rwose. Ariko kameramani Ikinyamakuru cyawe ni ikihe ko mbona nawe? Tuze kubireba kuri iyo televiziyo. Aha, ya indi muzi gusa. Ahubwo ko bigezeho bikijima bitera. Ngezeho irijima ubwo siri kubona ndi umukara. Banza nshyiremo nanjye. Nere kuvira mwaho. Hariya. Ubwo nyene nuko.